Uko umutekano uhagaze. Oya, oya. Ariko se reka nkubaze, umubyizi we wa nijoro yarara agahinda? None se bivuze ko nijoro nta kintu umuntu aba ari gukora? Abaturage rero muteraniye hano, murabona ko twabatumiye, nabatumiye nka mudugudu wanyu, nubwo mutampisemo neza, ariko ndagira ngo duhane ibitekerezo, turebe icyateza umudugudu wacu imbere. Yego. Twungurane ibitekerezo, buri wese atange igitekerezo cyiwe, n'undi atange icyiwe, bitwubake, twubake umudugudu wacu. Yiga mudugu, reka nkubwire, ntabwo twatera imbere ukitwaka ruswa, reka reka. Ase reka nkubaze, turahembwa? Oya. None se ba mudugudu barahinga? Oya. None se hari akandi kazi waba uzi mfite kanyinjiriza? Wapi, ubwo nyine murimburamukoro. Nibyo nyine mba ndi kuvuga nti niba ndi mudugudu w'imburamukoro, reka mfate aka kantu mba mbonye ko kugira ngo wenda mbayobore, mbibyaze umusaruro, ubundi bwo rero aba ari byo bintu. Oya, oya. Ese mwebwe, kambabaza abaturage, mwakemera ko mburara muri kurya? Oya, oya. Ndaho. Nibyo rero ndi kubabwira, erega turiya ni udufaranga mba nifashije two kugura umunyu, ni uduceri dutoto toto two kugura umunyu, nta kindi kintu ugura. Ariko se muyobo, ukankubaza, 40,000 naguhaye wabiguze agafuka k'umunyu? Oya, oya. Gusa nkubaza, hatajemo guserezanya, uzi ko mu rugo hari kampani ifite icuruza umunyu, nkuraho amafaranga 200 nkayagura umunyu, hanyuma Hanyuma musubize 39,800. Oya, hanyuma nari nkiri kuvuga, sibyo? Hanyuma amafaranga asigaye nkayafashisha abatishoboye, bamwe muri mwebwe mu mudugudu. Mumbeshe. Hanyuma se muri uyu mudugudu hari abandi bawutuyemo atari twebwe? Oya, oya. Ngaho twereke abo wafashije batishoboye muri twebwe. Ariko se tutiriwe tubazanya ko mwebwe mwese mwaje hano muri uyu mudugudu, hari uwambaye nk'umukire urimo? Reba nk'iki gikweto wambaye. Niko wanyana y'imbwa, muri twese hari uwo utunze muri? Ntawe ntunze, ariko ndabayoboye. Zana ayo mafaranga, urayafite. Muri twese nta n'umwe wafashije. Nibyo nyine nakomeze mvuga, nakomeje mbivuga, nabonye mwese nta n'umwe utifashije ubarimo, rero mpitamo kwifasha. Amafaranga ugomba kuyazana da. Oya, ntuyazanye. Oya. Ndayazana. Ntayazanye hano, ntabwo hano utayazanye. Ntayazanye. Noneho mureke gusakuza, bamwe mvugisha umuvandimwe wanjye, ubundi bwo rero ndagaruka, turakomereza aho twari tugeze. Ni ibiki? Reba ukuntu nyine ukunteza abantu hariya. Ndabona ko guteza gute si waheriye wenyine? None se ukamubaza, Ariko- uri umugabo nawe urabizi. Ndi umugabo w'icyo, ariko ntakubwiye. Ariko noneho ukamubwiza ntabwo utangiza. Reka ndagutaba hano mu nama, noneho ndakugaragaza. Narafashe 40,000 nkaturya. Wigeze uyampaho? Si wowe wanyatse ruswa, si wowe? Banda, ariko ntabwo naguhaye, ariko nawe Mumbeshe. ntabwo. Hehehe, noneho ahangaha uragaragara Ariko ko muvandimwe, wigize noneho igisambo. reka twumvikane, sibyo? Twumvikane iki? Ngaho mbwira. Reka twumvikane. Woga twumve. Noneho reka noneho nza gukubitaho 10,000. Oya, oya. 10 muri 40. Urampa 10? 10. Ni ukuri ntabivuga ahangaha mu nama ngayo. Iki? Urambwira iki? Ariko reka twumvikane nyine. Twumvikane. Wajya uvugira hasi. Ngaho uvuga numve. Yakuze uko yanga umuntu akubwiye ikintu ushaka kwigira nyir'umubandi. None? Bari kubyumva. Ndakuyobewe, hari Nyine, umuntu umva nyine utakuzi? reka nkubwire. Wanyatse amafaranga ngewe. Noneho kugira ngo ikintu gikemuke neza, Ehe. reka tugende, noneho umvugire. Ehe. Umvugira nyine usa n'unga nk'ukuntu Nyine. amafaranga ninyegukana paso paso. Oya, reka twumvikane. Reka tugende. Uraryamo 10,000, ndaryamo 30. Ubu ntari tugende. Nuzana ubugwagi nzagufatira ku Wowe tugende, ariko tugende. Aha dukomereje rero aho twari tugeze. Rega burya mureke mbabwire ibyo mudugudu avuga burya nibyo. Oya, oya. Nsanze burya amafaranga ajya akemuza ibibazo byacu ariko mu buryo tutanazi. Ariko wakemura ibyawe gusa. None se reka nkubaze, bari bigera bakwiba? Wabibwirwa n'iki? Oya, oya. Ndabizi neza ko nta muntu uri muri uyu mudugudu bari bigera biba. Bari bigera ubura amazi n'umuriro. Bigera bibura muri uyu mudugudu. None kuki uvuga ngo akemura ibibazo byanjye? Ni ikihe kibazo waburanye? Ni ikihe kibazo wigeze ugira muri uyu mudugudu? Ariko reka mubaze, ayo mazi n'umuriro uri kuvuga arabitwishyura. Asa muvande, watse kuvuga nabi koko, watse kuvuga nabi. Ariko mwagiye mwumva akababaro k'umuyobozi wacu ko adahembwa, ubwo muri kumva ibyo bibazo byose yabikemura gute? Ahe, reka inyamafu. Umva reka mbabwize ukuri, nk'ejo bundi namubyikije saa 7 z'ijoro, yica umubyizi wiwe, acana amatara yiwe. Oya, oya. Nicyo atakoze koko. Ariko ni gute mushaka kuducika umudugudu wose? Muravuga ngo acana amatara ya nijoro, ni umunyerondo ashinzwe iki muri ayo majoro? Nase sari mudugudu ntabwo kurebera ibyo byose byangiritse nuko umutekano uhagaze mu ijoro. Ariko se reka nkubaze, umubyizi we wa nijoro yararaga hinga. None se bivuze ko nijoro nta kintu umuntu aba ari gukora? Musore, wazanye ayo mafaranga ukareka gutera ibwa, badushire mu itere hariya turebe uwakemeza undi wa mbwa we. Ngaho se ni mugende. Muvandi, urabizi se? Njye kujya tuzarwana ubutaha.